cyane nanone kandi mbifuriza ibihe byiza abakurikirana byiza byinshi mbagezaho kuri icano ya Udahogora cyane cyane abakundi bijyanye no guteka uyu munsi tujye kureba uko hategurwa potage y'ibihumyo cyangwa se isosi y'ibihumyo ushobora kuyirya mbere yo kurya cyangwa se nka nijoro udashaka kurya ibiryo byinshi uramutse uri nko kuri regime ni ibiryo ushobora gufata nyine kugira ngo utarye ibiryo byinshi mu kwitegura rero ndakenera gukoresha ibihumyo ibi murabibona ko ari bya bihumyo bya Kinyarwanda bya kimeza by'imeza nagize amahirwe yo kubibona nibyo rero tugiye gukoresha hanyuma ndabikatamo dutoya bikatagure neza kugira ngo mbashe kubona uko mbiteka nyuma rero yo gukata ibi bihumyo ndakomeza kugenda nongera mbisubiramo ndeba niba hari aho wenda nakase binini cyane nongere ngenda mbisubiramo hanyuma rero nyuma yo kubikata harakurikiraho kubitunganya mbikaranga nakoresheje olive oil ariko ushobora gukoresha andi mavuta yose ushaka ndetse na bleu-bon cyangwa se margarine hanyuma ndarindira kugira ngo iyi bleu-bon ishonge neza hanyuma nimara gushonga ndahita nkurikizaho gushyiramo bya bihumyo byanjye uretse ibihumyo kandi nshyizemo imboga zitandukanye harimo ibitunguru harimo poireau ndetse na poivron na ma leftover nyine ni biba byasigaye kwa kundi uri gukata ibirungo hakagira udusigara hanyuma nyine ukaza kudukata ukaza kuduteka mu bindi bintu nyuma rero kubishyiramo ndashyiramo n'umunyu hanyuma nkomeze ngaragure mbikarange gake gake ibihumyo rero bikunda gushya vuba kandi iyo hashize agahe gatoya ubita bizamo amazi nk'uko mubibona murabona ko byo ubwabyo byabyaye amazi hanyuma ndahita nshyiramo ka black pepper nimara gushyiramo black pepper iringaniye nongere ngaragure kwa kundi nyine bya bihumyo birimo bigenda bishya bibyara amazi ndetse nanacunga yuko bya birungo bindi poivron poireau ndetse n'igitunguru nabyo ncunga yuko byahiye neza nibimara rero kugaragara nk'ibyahiye ndahita nshyiramo ifu iyi ni ifarini all purpose nyine niyo nakoresheje hanyuma nimara gushyiramo ya farini meze ngaragure nkirinda gushyiramo farini nyinshi cyane kugira ngo bitaza gufatana bikamera nk'ubugari cyangwa se nyine uramutse ukunda isosi ifashe cyane nibwo ushobora gukoresha ifu wenda nyinshi hanyuma nyuma yo kuvanga ifu rero nkana kandi kugenda nshyiramo amata amata ndagenda nshyiramo ngaragura kugira ngo ntibyafashe munsi bise nk'ibyeguka neza nkomeza ngenda ngaragura gushyiramo amata make cyangwa menshi bishobora guterwa n'uko wowe ubikunze ushobora no gushyiramo wenda amata nk'igikombe kimwe ikindi gikombe ugashyiramo amazi niba udakunda concentration nyinshi y'amata cyangwa se nanone ukaba nyine bitewe n'ukuntu ushaka ko bifata cyane ushobora gushyiramo amata nyine atari menshi niba ushaka ko bifata cyane ariko ushaka ko binarekura nawe isosi isa nk'irekuye nyine byose bigenda bigena uburyo ya sosi iri buze gushya ifashe hanyuma rero gushyiramo amata neza ndarindira ya sosi kugira ngo itogote hanyuma ishye neza kuko ni ibingibi byonyine nashyizemo ikindi uramutse ubikunda ushobora gushyiramo nka magi ushobora gushyiramo n'ibindi birungo bitandukanye bitewe n'ibyo ukunda murabona ko rero ya sosi yamaze gutungana yamaze gushya ya potage yanjye igisigaye ni uguseriva
urabona ko iregeranye biringaniye. Igikurikiyeho nta kindi ni ukuyiserva abantu turi kumwe ahangaha mu gikoni cyanjye kugira ngo bumve uko imeze. Bafite amashyushyu menshi cyane yo kuryaho kugira ngo bumve uko imeze, hanyuma reka mbahe mu gasahane ubundi babe barya bambwira uko bimeze. Ko rero nkurikije uko bimeze nyuma yuko maze guserva abantu babiri ugereranyije iyi potage ishobora guserva nk'abantu batandatu, ariko nanone ushaka kuba nyinshi nyine ushaka kongera kandida y'amata wenda ugashyiramo n'amazi. Nuko nguko imeze imaze gushya. Ndabashimiye cyane kuba mwakurikiranye uburyo nateguye iyi potage, kandi mbararikira gukomeza gukurikira byinshi mbagezaho munasharinga n'abandi. Ese abatarakanda subscribe mubikore na hutaha.